Nshuti mujya mudukurikirana, mumeze mute? Murambona rero, maze iminsi mbazanira ibiganiro bigiye bitandukanye. Ubu murabona ko natembereye hafi n'ikibuga. Reka mwirebere kameramani wanjye, reka bereke kuri icyo kibuga naba natembereye n'ahantu heza. Muri iyi minsi abanyeshuri bari mu biruhuko, bari mu gapira, bari kwitoza, ese bararuhutse, bameze neza. Bamwe na bamwe ejo bundi bakoze ibizami, ubu rero baje no gukina agapira. Nanjye nk'umuntu utembereye, ndatembereye, ngeze hano, ukorera kuri rwa rubuga nababwiye ko nzajya ngenda ngera ahantu hagiye hatandukanye. Ubu nari ngeze ku kibuga cyo mu Kabirizi, se ndavuze ni Kabirizi cyane, Rusamaza ya. Tumaze iminsi tubereka ikiganiro cyari kiri kuvuga ku nkuru za Yesu, cy'ukuntu twatembereye ahantu ku kiliziya, ahantu kera abantu basengeraga. Ubu ngubu twagize umugisha wo gutemberera ku kibuga. Murabona, reka kameramani wanjye agenda abereka icyo kibuga twatembereyemo. Egera hino kugira ngo ubereke, barebe ko twari ku kibuga, twari tugize umugisha wo gutembereraho. Yego, ubu rero twari twagize umugisha wo kuza ahangaha ku kibuga. Subira aho wari uri kugira ngo dukomeze tuganire, mbabwire intego nyamukuru y'ikiganiro. Ya bavandimwe mujya mudukurikirana kuri rwa rubuga rw'abanyamasengesho rwitwa Izere Yesu, ubwo twari twagize umugisha wo gutembera, none turahageze. Ego, hano hari umusore uri mu biruhuko, nawe reka yegere hino mubaze nk'ibibazo bibiri nawe ansubize. Muvandimwe, ngwino kugira ngo n'abari kutureba bamenye ikibazo. Uraho, urakomeye, umeze neza. Ubwo rero reba hariya kugira ngo nkwibarize ibibazo bibiri. Rero none se muri iyi minsi ibizami byagenze neza? Ibizami byagenze neza. Urabona abapeti bamwe na bamwe babitsinze barishimye, baranezerewe, bameze neza cyane. None se nkawe uri mu biruhuko, njya ngenda nganira n'urubyiruko, uri kubona muri iyi minsi urubyiruko ruri kwitwara rute? Kwitwara neza. Yego, mukirinda inzoga, mukirinda ibiyobyabwenge, mukirinda no kujya mu ndaya, ndavuga abagore, ibyo byose muri kubyirinda? Aravuze ati muri iyi minsi abanyeshuri bafite akanyamuneza. Reba nahariya kugira ngo n'abagukurikira babirebe, bavuge ko gira icyo ubabwira. Reka yegere hino, uvuge nawe ukuntu uri kwitwara muri iyi minsi y'ibiruhuko ya. Mbanje kubasuhuza, inshuti zacu. Muri iyi minsi turi mu biruhuko, turi kwitwararika neza nk'urubyiruko, niko tuba twiza hano ku kibuga nyine tu. Ubwo natwe tukaba twaje kuzamura impano zacu tu. Ubwo nyine uyu nawe yabidufashijemo kuzizamura nyine. Yego, uyu muvandimwe aravuze ngo nawe ashaka kugira ngo impano zizamuke, izo gukina, izo kubwiriza, izo gusenga ya. None se weho uzi gukina umupira? Ni gake gake. Uragerageza. Zamurijwe kugira ngo n'uriya muntu uri buturebe hariya turaba turi bari kutwumva yumve ko uzi gukina. Ni gake gake gukina tu, ngenda nziyumvamo gake. Ariko kandi no kuri iki kibuga hari abantu bahakiniye, ndakeka bazamutse batera imbere, ubu bageze ku rwego rwo hejuru, bazamutse kuri level. None se weho niyo ugeze kuri iki kibuga, ni irihe somo uhabonera? Ni ikihe cyigisho uhabonera, cyane ko muri no mu biruhuko? Ni ikihe kintu muri iyi minsi uri kumva wakora, cyane ko turi no mu zuba? Bamwe bari kubumba amatafari, abandi bari kuvoma. Urabona ko dore hano hari uwaje kuvoma w'umusore, nawe urabona ko yaraje aje kuvoma. Ese weho ni iki uri gufasha ababyeyi uvuye hano kuri terrain, ndavuga ku kibuga cy'umupira? Ni imirimo igiye itandukanye, imirimo yo mu rugo tuzoroherezanyije gake gake, mba ndi kuzikora. Mbese gafasha ababyeyi gake gake. Wibuka se no kujya gusenga? Cyane rwose, dore ibyo biba biri imbere. Ukiragiza Imana, ukavuga ati Imana iguha ibiryo, Imana iguha amafaranga, Imana ikurindire ubuzima, Imana irinde igihugu cyawe ndetse n'ibindi bihugu bidukikije. Ese ibyo byose wibuka kubisaba Imana nijoro nk'iyo ugiye kuryama, cyangwa se mu gitondo ubyutse, ibyo bintu byose urabikora? Cyane rwose. Ni umuvandimwe rero, bantu mujye mudukurikirana, aravuze ngo iyo ageze ku iki kibuga, cyane ko hari kuzaho n'abandi basore bari bamaze iminsi bari mu biruhuko, ubu baje rwose, baje bameze neza, bari gukina agapira. Murabona ko barimo bagenda neza nk'abantu bari kubareba, ubona ni urubyiruko rwiza rumeze neza ruri kwiga. Ese mwatwe tujya dukurikirana uru rubuga rwacu Izere Yesu. Urabona ko twari twatembereye, nababwiye ko tuzajya i Muramba, tukajya ahantu bita mu Gatega, tukajya ahantu bita i Huye, tukajya ahantu donc igihugu cyose tukakizenguruka. Ubu twari twagize umugisha wo kuza ku kibuga cy'ahantu bita hajya aha bahita gukigaruka wabwira abantu badukurikiranye kugira ngo bahumve. Bakunze kuhita muri Rusamaza. Ye, hano habera agapira. Rero haravuze ngo hano habera agapira, match. Ku bantu bakunda kuhagera rero bazahabona, ni heza cyane, hameze neza, hameze fresh. None se bavandimwe mujya mudukurikirana, ubu nawe uzi gukina neza? Cyane rwose. Yavuze igendera urakoze, aravuze ngo arabizi, azi gukina, azimeze neza, kandi murabona ko ni umusore uzamutse azi gukina agapira, ni umusore uzamutse ameze neza. Urabona ko yari ari ahantu ku kibuga cyiza cyane abantu bakunda gukinira agapira, ikibuga cyiza cyane abantu bakunda kwitorezaho. Hano hagiye hava abantu bakahakinira ari abana, bakazamuka bakagera ku rwego rwo hejuru. Bantu mujya mudukurikirana, twari tuje gukorera ikiganiro ahangaha kuri iki kibuga, tuje kubabwira yuko abanyeshuri bamaze iminsi bari mu biruhuko, ubu bari mu bizami, bari bamaze iminsi bari mu bizamini, ubu barabishoje, bari kugorora imibiri yabo. None uriya musore twaganiriye yavuze ko ibiyobyabwenge ntabwo ari kujyamo, abagore ntabwo ari kujyamo, mbese ameze neza, ari gukora imirimo ijyanye n'ubu buzima turimo. Ya uriya musore rero mwumvishe ko yavuze ko n'ibintu by'ibiyobyabwenge agize abona n'umuntu ubinywa yamwamaganira kure. Natwe tujya dusenga, ibiyobyabwenge turabyanga, birimo ibiyoga, birimo ibitabi, ibyo byose tujya tubyanga, bituma umuntu adakora neza ngo akore imirimo ngororangingo. Ya ubu rero bavandimwe mujya mudukurikirana, tuzagaruka. Tumaze iminsi tubazanira ibiganiro bigiye bitandukanye. Mwabonye ko twagiye ku kiliziya, ubu tugeze ku kibuga, ubu rero tuzajya n'i Muramba, tujye tugenda n'ahantu hagiye hatandukanye. Ubu twari tugeze ku kibuga, tuje kuganira n'abantu bari gukina agapira. Hano hari abana benshi bagerageje kuza kumva ibiganiro turimo tuvuga. Ese mwa basore mwe, namwe mukora siporo? Mukora siporo? Mumeze neza mu mitima? Mubibuka kujya gusenga, ngo mukabwiriza n'abantu ko gusenga ari byiza, ari byo bituma umuntu arya akanywa? Murakoze cyane. Ya abo bana nabo baravuze ngo gusenga ni byiza, birafasha, gusenga bituma umuntu arya, gusenga bituma umuntu anywa, gusenga birafasha, gusenga bituma umuntu yambara imbaraga. Yego, turabakunda. Ya mujye mukomeza mudushyigikire, mukanda like, subscribe, comment, noneho mubisangiza n'abandi. Yego, ubu rero tuzajya tugenda tuzana ibiganiro bigiye bitandukanye. Ubu mu minsi iri imbere nzajya ahantu bita Ngororero, mu minsi iri imbere nzajya ahantu bita Kabaya, mu minsi iri imbere nzajya n'i Musanze gutangaza inkuru za Yesu. Aha hantu rero tujya tuganira inkuru za Yesu, ahantu rero tujya tuganira ibintu bijyanye no gusenga, ahantu rero tujya tuganira ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Murabizi ko twagiye tuzana abamama, murabizi ko twagiye tuzana abasore, murabizi ko twagiye tuzana ibiganiro bigiye bitandukanye. Ubu twari tuzanye ikiganiro kivuga ngo kora imirimo ijyanye n'amaboko, ukore siporo muri ubu buzima turimo. Iyo umuntu akora siporo aba agira ubuzima bwiza, iyo umuntu akora siporo abaho neza, ariko akibuka no gusenga. Buriya gusenga bituma umuntu abaho, gusenga bituma umuntu akomera, gusenga bituma umuntu yambara imbaraga, gusenga bituma umuntu arya, gusenga bituma umuntu yambara neza, gusenga bituma umuntu agira isuku. Yego, buriya gusenga abantu benshi b'abahanga bagiye babivumburamo ibintu byiza cyane cyane, ko nk'abantu nigeze nganira n'umukecuru ambwira ko iyo usenga, cyangwa n'umusaza, iyo usenga ntabwo usaza vuba. Kwa gusenga bituma umuntu abaho agakomeza agakomera, kwa gusenga bituma umuntu agira imbaraga, kwa gusenga bituma umuntu aba mu buzima bwiza. Yego rero bavandimwe mujya mudukurikirana, gusenga ni intwari ikomeye, gusenga ni intwari ikiza. Turabakunda, nimugire ibihe byiza n'amahoro, mukomeze mwizere Yesu Kristo. Azaturinda inzara, azaturinda intambara, azaturinda ibibazo bigiye bitandukanye. Hamwe no gusenga tuzabaho. Nimukomerere mu Mwami w'Imana wacu, byose birashoboka.